ane ninjoro bamuta muri ruhuru bakamwica nyine none se bamufashe kumangwa baje bakubita gutya ninjoro ntago bamwikira ahantu abantu batareba bagahita bamujugunya nk'ahantu tutabona ubuyobozi bwanu bwabikoze hiki ngabariye bagiye kwihisha abayobozi ngabariye abaturage nabo batanze ubuhamya ariko abayobozi bagiye kwihisha nta abayobozi babibonye barigendera abayobozi babibonye bakigendera n'abashinzwe iki barahari abakuru b'imisibo hari n'umunyarwanda urimo hari yabirukase bose Igitondo cyo kuri iki cyumweru tariki 21 mu kagari k'amahoro mu murenge wa Muhima nibwo hagaragaye umugore mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko aho yaragaramye ku muhanda harimo kuboroga cyane ngo bitewe nuko imodoka y'abanyerondo yo mu murenge wa Muhima yari mufatiye nyabugogo ikamuhondagura yamara kumugira intere bakamushyira mu modoka bakaza kumujugunya muri aka kagari k'amahoro ubwo twahageraga bamwe mu baturage baganire natwe bagaragaje ko ibyifuzo cyabo ari uko bano banyerondo bahanwa ngo dore ko ibikorwa nk'ibi ngibi by'urugomo badahwema kubikorerwa n'abanyerondo ubuyobozi burebera abaturage bongeye kugaya imyitwarire bamwe mu bayobozi bo muri aka kagari yaba b'umudugudu ndetse na bamutwara sibo kubera yuko ubwo bakozaga amaso itangazamakuru bahise bakizwa n'amaguru bakanga no gutabariza uyu muturage wari urimo kutaka ko ayumva ko umugongo bawuciye ndetse n'imisatsi bakaba bari bayipfuye njye none nkibaza impamvu umuntu ashobora kugira ikibazo akamara amasaha ane ari ku muhanda bigaragara ko yahohotewe kandi se ko yakubizwe imbere y'abayobozi hagere n'umuyobozi n'umwe ndashobora kuba yakwitabira ikibazo cy'umuntu tukaba dufite impungenge ko n'umubyi uriya mubyeyi ashobora kuba yagize n'ikibazo ashobora kuba yagize ikibazo mu buryo bwo kutinda kuba yahabwa ubufasha murasaba iki cyangwa imyitwarire nk'iy'abanyerondo yo mubona yakorwa hiki imyitwarire y'abanyerondo bisaba ko wenda hari bakigishwa abanyerondo mu gihe abanyerondo bafite umumaro banadufitiye umumaro pe abaturage ariko none ikibazo gihari abanyerondo bakwiye gutozwa bakara abantu bize ugafata umuntu mbega ikintu akumunyerondo akaba ari wa muntu uzi icyo gukora uzi agaciro k'umuntu ntago ari ugupfa gufata umuntu ngo ugende ufate imbobo ziri yepfo uzizane uzihereze imyenda ubahereza imyenda abandi usanga aribo bantu bagenda bangiza kuko bigaragara nimba umuntu yaje mu modoka abanyerondo bakamuzana bakamushyira ahangaha batamushyikirije inzego z'umutekano nimba nari mu makosa urumva ko umuntu wabikoze afite ntago ibyo yakoze abisobanukiwe icyo mbonye cyane nari nturutse mu rugo nkura n'imodoka yabariya abanyerondo ariko sinamenye purake zayo kuko ntago nayitegereje neza ubwo rero ngiye kubona mbona harimo umuntu uri kugenda ataka cyane mbonye ataka cyane ndahagarara ndareba ngiye kubona nkabona bamufashe amaguru bayashyize hejuru nkabona abanyerondo bose bari kumukubita bose uko bari bari inyuma bose uko bakabaye bageze imbere baravuga ngo noneho arababwira ati nimunjyane iyo munjyana ngo hoya ngo vamo ngo tugusige hano ngo vamo tugusige hano arwana nabo arwanye nabo baramuhubura bamukubita hasi imodoka ihita igenda bamutahana bamupfuye n'imisatsi bamuzizaga iki ngo bamuzizaga yuko yarari nyabugogo ngo atora birukankana umuzungu zayo mwirukankanye ibintu bya birameneka bimenetse undi arabitoragura bitoraguye nibwo bahitaga baza baramufa abari we bafata ari bajugunya mu modoka baza bamukubita baravuga ngo icyo bashakaga ngo kirarangiye ngo reka bamukure mu modoka ibi mwabyakiriye mute twabyakiriyemo ubugome kuko twabonye ko ari ubugome bubi niba bafashe umuntu ari mu cyaha bagomba kumujyana bakamufunga ariko ntabwo ari ngombwa kugira ngo bamwice mu busanzwe mubanye mute n'abanyerondo abanyerondo rero uko tubanye njye nta kibazo mfitanye nabo usibye ko nabonye nyine umuzungu zari we bazanye nabo bakamugira kuriya uyu bakubise muramuzi ntabwo tumuzi ngo wari amugasi cyata ku gataje bise amakuru ko bafashe umuntu bakamukubita bakajya bamwambura n'ubusa ubwo nanjye nitamanuka nza kureba nsanga umumaro aryamye arimo arahumeka nabi ariko ikintu naho numvise yaba yazize ko ngo yatoraguriye umuzunguzayi ibyo yari ari gucuruza abanyerondo baramufata baramukubita n'ubu ari kuvuga ati nari mfite amafaranga 450 none ntayarimo ntayabuze inkweto ze bazijyanye umusatsi we bawupfuye bawumazeho ngo bakajya bamutera bamutarika amaguru hejuru bamufata bamujugunyanga barangije baraterura bajugunya hasi barigendera ibi birakwiye ntabwo bikwiye rwose bashatse bavugurura umutekano
bakamenya yuko umuntu niba afatiwe mu cyaha bagomba kumujyana bakamuhana bikwira ariko batamuhanye bamwandagaza nicyo kintu numva mwakoraho ubuvugizi bakamenya ngo nimba umuntu bamufatiye mu cyaha bagenda bere kumuningisha ibitambaro bere kumugira uko bifushakiye bamenye ko ari kirimwa muntu nkabo niba ari cyo bamubonanye gikwiye bagende mu buyobozi babereke tidere ibyo twamufatanye ngibi bamuhana uko amategeko abiteganya ngaza ngo ni modoka y'irondo imujugunya hano ngo ni irondo ya y'umurenge wa Muhima ibi birakwiye murasa nago bikwiriye rwose nibashaka numba umuntu wenda yagiye kuzunguza abayashira yagiye gushaka ibirayi by'abana kuko mu rugo ntiwabona umwana ari kurira ngo wicare hasi were kujya gushaka ibirayi by'abana niyo ugiye bakagufata nyine ubuzi ko bagufashe nago iyo bagufashe murumvikana bakavuga ati reka tukubabare bakakubabarira cyangwa ari abari ibyo bashaka ukabibaha bakagenda ariko batagukubise ngo bakwandagaze gutyo kwagira ngo mudukore ubuvugizi bavugurire umutekano nawe uratubwira ngo byagenze bite ngiye cyo nzi nari ngenge nyabugogo nanjye kurangura kamodoka irondo duhurira abahirya akicayemo cya gitambaro cy'umutuku afite abanyarwanda bamufasha kuko yarimo baramuniga arava ngo se murimo abantu igira iki koko ngo icyana kujya tuba umuniga mushaka kunyisha ni iki nicyavuga ibyo mu nkora ngo nawe imana izabibabaza kubera ko imodoka yagendaga nyine nubwo yahisaho avuze induru tubwira abaturage se wakora iki niwahe kariko imodoka y'abayobozi nibamujyane nyine kumufunga ubwo ibindi bizakurikiranwa ubutane ibyo nabashije kumenya ibyo yakorewe urabona bikwiye ntabwo bikwiye kuko ubundi baravuga ati ubashira kwihangira imirimo ni twiza ngo turango turajya gushaka akazi ka leta twabashije kuvuga ati reka tuzunguza dushaka ibirayi by'abana kugira ngo umuntu yibe amufunga afazare yacuruza none turacuruza abayobozi bakatugendaho badufata tuba tumujyayemo dufunga nimba dufite badushe n'ibintu tukabitanga ariko kuvuga ngo bagutwaye imodoka niba kugeza imbere kugira ngo kugeza mu buyobozi bwuhane bajugunya mu muhanda bakuvuna umwe deyama n'ipantaro umwe yambaye n'ipantaro de bajugunya nk'abajugunya umufuka mu muntu ujya ngo mu modoka abayibonye bumva ko bamwandagaje cyane abayobozi ngewe numva babahana rwose ubundi ukuntu bigenze ngewe ndajya usanga imodoka yagiye icyo nkoze ni uko muriya mudamu wampaye nimero z'umugabo wenda mumuhamagarira mubwira uko bimeze ndangije mpita mpamagara polisi bambaza hariho ndababwira baravuga ngo baraje bakurikirana icyo kibazo sinabonye imodoka sinanabonye bamukubita gusa nasanze yagiye amakuru ntanze naho nayafatiye niho ubuyobozi bwabikoze hiki dore ngabariya yarirutse yagiye bamwe birutse bagiye abaturage nibo bahamagaje nta muyobozi ariko umuyobozi ari nahari yatuye hano twamubwiye ngo ni igice ushobora gufasha uyu muntu ngo reka ngo ibyo ngibyo ngo ni ikibindeho ngo nta nagitoza avuga kuri umuyobozi nk'abayobozi badashobora gutanga ubufasha abaturage bakaba aribo batanga ubufasha nk'abayobozi twavuga ko bazatumarira iki twebwe ni igice bazadufasha ubu saje nahura n'ikibazo nawe azatwitabaza ariko umuyobozi ari nahari yatuye hano twamubwiye ngo ni igice ushobora gufasha uyu muntu ngo reka ngo ibyo ngibyo ngo ni ikibindeho ngo nta nagitoza avuga kuri umuyobozi nk'abayobozi badashobora gutanga ubufasha abaturage bakaba aribo batanga ubufasha nk'abayobozi twavuga ko bazatumarira iki twebwe ni igice bazadufasha ubu saje nahura n'ikibazo nawe azatwitabaza ubukanya ruvuze uti ari nka nijoro cyangwa ari nk'umwijima ndabivuze ari nka nijoro ukuntu nkurikije n'ukuntu bavugaga ko baje bamukubita bamuniga bamunaganika amaguru hejuru ari nka nijoro bamwica bakamutanu hatagaragara dusaba yuko hari abantu bakoze biriya bagomba kubahana bakabahana bihanukiriye kuko ntabwo bakoze ibintu biri byiza kuko yaza ku yanababwiye ati nimunkomezanye simvamo munjyana aho mushaka urangira ati icyo twashakaga tukigezeho guma ahangaha bamuvanamo ku ngufu uwakubiswe uvuga ko mu busanzwe atuye mu murenge wa Gatsata ngaho yazanywe n'imodoka y'irondo ry'umurenge wa Muhima akaza kujugunywa hano muri aka kagari k'amahoro asigasiwe n'umugabo watabaye bwangu badutangarije uko byagenze hari ndi nyabugogo ngenaye n'umumama bari bambuye binyabagenda mutoreye yirukase bahita banshyiramo banshyizemo bakaza bankurura imisatsi bankandagira banyicayo ati ko muri kunyica turakujyana ngo ati se mwanjyanye neza mukangeza ariko mukakunze ko batujyana kuri sitade munjyanye uho yango cyo dushaka turagikora bagenda banyicayo bankurura imisatsi banigishaga n'isarupe
tugeze hano ndababwira ati se barambwa ati hava mugende ndabwa ati nago mwankuramo mwamugaje mu njyana nafite amafaranga 25 barambwira ati nicyo twashakaga twagikoze baramfata baranaga banaze mpita mfata umunyendo ngo batanaga ngo hasi twita tugwana hasi abana habona bari ikomereza barigendera nago nzahanuzira wari urimo gukubitwa n'abanyerondo bangahe imodoka wari urimo wamenye iyo ariyo kuko nandi mpamwe hagati y'abanyerondo benshi ntago namenye iyo ariyo ariko ndabazi n'abanyabugogo n'amazina ndabazi amazina harayo uzimo harimo Jean Marie na Harera na Maso harimo n'abanyerondo benshi n'abadaso urumva umerewe ute umugongo na bangana banyicaye ku mutwe nibo bari banshyize hivi batsikamiye ku mutwe bananyicaye ibi ni ibiki ufite mu ntoki n'imisatsi bankururaga indi bayijyanye mu modoka wagupfuruye imisatsi urasaba iki ukurikije ibyagukorewe ndasaba yuko bamvuza kamandi shyaka usaba kwitanga Mahirwe Jean Pierre. Uyu mupfana iki? Umudamu wanjye. Umugore wawe. Yaraje nyabwo gukora iki bwo amakuru yamenye ute? Yamakuru yamenye mamagabo. Umudamu wanjye ubundi bisanzwe ni akazi yagiraga. Urumva? We yajya ambwira ati ngiye kujyanirwa niceye mu rugo nzangenda njye gushakisha ndeye ko ari naho nakura igihumbi. Ubuzima bw'i Kigali babugoye ninjye wari ufite akazi njyenyine mu gitondo nabyutse muheza amafaranga namujyaje amafaranga afata amafaranga ujye nyabugogo ujye guhaha urumva mu kujya nyabugogo y'amafaranga itajya kuyabyaza inyungu avate azunguza arebe we aracuruza ararangiza arangije sinzi ukuntu byaje kugenda njye mamagayo ndi mu buriryamye barambyaga ngo umugore wawe ngari hano ngarahananga munsi bitabo byo kumuhima uruye kibazo nyinagize ndibaza ku bamukuye nyabugogo ari we wenyine bakamuzana hano urumva hakorwa iki ubundi mutuye he gihe cyakorwa ibi ngibi ni ukurenganya abaturage iri ni ihohoterwa rirenze nimba umuntu ashobora gufata umuturage ari imodoka ya leta imufashe ari abantu bashinzwe gukorera abaturage b'igihugu akamuzana bakazana nk'ahantu nk'abakubita bahondagura bakora ibyo bashaka byose uku ni ugutesha ikiremwamuntu agaciro urumva nimba hari ikintu ubutegetsi bw'u Rwanda bwakora bwagiye icyo bubikoraho ibi ngibi ntabwo ari ibintu nyuma y'igihe kingana n'amasaha 3 n'iminota 20 umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari k'amahoro Kayigire Patrick yaje kugera aho uyu mugore yaragaramye ahita ashaka bwanga imodoka imugeza kwa muganga kugira ngo abe yakwitabwaho n'abaganga naho ku bijyanye n'iki kibazo aho abanyerondo bashyirwa mu majwi ngo byo baba bagiye kubikurikirana ibyo bavuga ntabwo namenya niba ari ukuri cyangwa atari ukuri nsanze umuntu aryamye hano ubu kigiye gukorwa turi gushaka imodoka iraje hano ubwo ari iyirondo kuko iyirondo iri mu kandi kazi tugiye gushaka indi modoka iri prive uyu nguyu ibanze mujyane kwa muganga abanze agere kwa muganga hanyuma ubwo niyoroherwa kuko ni mukuru aratanga ikirego niba hari ababikoze bashyirwe mu butabera yaba imodoka y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ndetse na polisi batunyuzeho bararebera ubundi bikomereza ingendo zabo ntihagira icyo bashaka gukora ku bijyanye n'iki kibazo cy'uyu muturage arugaramye ku muhanda ari nacyo abaturage baheraho basaba ko bakagombye gutabarwa ngo dore ko imyitwarire nk'iyi y'abanyerondo yo guhora bakubita abaturage bakabagira intere ndetse bamwe bakanakurizamo gupfa atari bwo bwa mbere ihagaragaye BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.